Ibihe byiza kuri mwese mwese mu kuri cya BTN TV muri aya masaha uyu ni umwe tubagezaho amakuru akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Ubuyobozi bw'umuryango w'abibumbye bushinzwe iby'ubutumwa bwo kugarura amahoro muri Sudani y'Epfo bwambitse imidari ingabo z'u Rwanda ziri muri icyo gihugu kubera umusanzu zikomeje gutanga. Naho bamwe mu bacuruzi n'abafite amazu mu karere ka Rubavu baravuga ko bahangayikishwe n'aho bari bwerekeze nyuma y'aho basabwe gusohoka mu mazu n'ubuyobozi ntibubereka aho kwerekeza. Hanze y'u Rwanda turaza kubabwira ko ibihugu byo mu burengerazuba bwa Afurika byibumbiye mu muryango w'ubukungu ECOWAS byemeje itegurwa ry'umutwe w'ingabo zishobora kwitabazwa muri Niger mu buryo bwihutirwa mu gusubizaho ubutegetsi. Naho guverinoma ya Malaysia yatangaje ko umuntu uzajya ufatwa yambaye isaha zifite amabara y'umukororombya azajya ahabwa igihano cy'imyaka itatu muri gereza. Ikaze makuru ku buryo burambuye n'amakuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola nkaba ndi kumwe na Joseph Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Dutangira n'amakuru twabateguriye. Ubuyobozi bw'umuryango w'abibumbye bushinzwe iby'ubutumwa bwo kugarura amahoro muri Sudani y'Epfo bwambitse imidari ingabo z'u Rwanda ziri muri icyo gihugu kuri wa 10 Kanama kubera umusanzu zikomeje gutanga. Ubuyobozi ndetse n'umuyobozi wa UNMISS Lieutenant General Mohan Subramanian yashimiye ingabo z'u Rwanda kubw'umusanzu w'indashyikirwa zakomeje gutanga mu kuzana amahoro n'umutekano muri Sudani y'Epfo nubwo hari imbogamizi zihura nazo. Umuyobozi wa bataille ya gatatu y'ingabo z'u Rwanda Colonel Bertin Mukasa Cyubahiro yashimye ubuyobozi bwa UNMISS, guverinoma ya Sudani y'Epfo ndetse n'ingabo z'iki gihugu hamwe n'abandi bafatanyabikorwa kubera ubufatanye bwabo kugira ngo inshingano bafite zibashe gushyirwa mu bikorwa. Ambasaderi Joseph Rutabana uhagarariye u Rwanda muri Sudani y'Epfo yashimiye ingabo z'u Rwanda ku kazi zakoze anazibutsa ko zigomba gukomeza umuhate wo kubungabunga amahoro n'ituze muri Sudani y'Epfo ndetse no hanze yayo. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye, reka tuyakomeze mu ntara y'Iburengerazuba. Nyuma yaho habura igihe gito icyemezo cyo gusenya amazu y'ubucuruzi yo muri centre ya Mahoko gishyirwe mu bikorwa mu rwego rwo kwirinda ko hagira umuturage yongera gusenyerwa n'umugezi wa Sebeya. Bamwe mu bacuruzi ndetse n'abafite amazu baravuga ko ngo bahangayikishijwe naho bari bwerekeze nyuma yaho basabwe gusohoka mu mazu n'ubuyobozi ariko nibo babwira aho bagomba kwerekeza. Byinshi kuri iyi nkuru na tuyishimiye Jacques. Mu gihe buri gihe gito ngo icyemezo cyafashwe n'ubuyobozi ngo gishyirwe mu bikorwa cyo gusenya amazu y'ubucuruzi yo muri santire ya Mahoko, bamwe mu bacuruzi n'abafite amazu y'ubucuruzi baravuga ko ngo bahangayikishijwe n'aho kwerekeza nyuma yo bategetswe n'ubuyobozi kuyasohokamo ngo ntibubereke aho bari bwerekeze. Ibibazo dufite byo ni byinshi kuko ntawe dufite aho kwerekera. Bari kutubwira ngo saa 12 tugomba kuba twakwemeye ibikorwa byacu ariko geza na y'isaha ntago baratubwira hano turi bwerekere. Aho nkorera bari kumbwira ati ejo turagufungirana ibikoresho byawe byose turabifungirana aho mfite mbishira aho ntuye naho nuko bari kuvuga ati tugomba kugusenyera ntaho mfite wo kuyimurira umuryango. Urumva ibyo ni ibibazo. Bakomeza bavuga ko ubucuruzi bwakorerwaga muri aya mazu ngo bwatangaga imirimo itandukanye ku baturage bo mu bice bitandukanye. Imirimo yari dutunze twese ndetse n'abana bo ku muhanda kuko babonaga nk'akantu ukabwira umwana ati kikorere akaguhereza ukamuhereza amafaranga nawe bikamubeshaho. Ngatwe babakarani dukorera hano mu gice cya Kanama na Nyakiriba niba umuntu yambukaga agiye gukuramo ngo umuzigo mu modoka si umuntu azajya arawukuramo. Twakoraga tukideza imbere abana tukabarihira amashuri bakiga tukishyura mitiweli tukajyaho nuko twifasha mu rugo ariko ubu urabona ko akazi gahagaze. Ubura tugiye kubaho nabi. Nanone bamwe mu bayoboke b'idini rya Isilamu baganiriye na BTN TV badutengeje ko ngo babuze aho berekeza nyuma y'umusigiti wabo nawo ugomba gufungwa. Reba nko ku musigiti na twe batuvanyeho abasilamu. Mugisha araje yavuze mu musigiti agiye kufunga. Ubu nta mana ibaho se atuvanye mu mana yacu. Aba baturage bafite amazu agomba gusenywa muri santri baravuga ko ngo bagwe n'ishyirwa mu bikorwa by'iki cyemezo kuko kuyisenyera ari nko kuyitera icyuma. Bari kubwira ngo wisenyere inzu wowe wakwisenyera inzu wubatse. Ni wisenyera inzu suyibamo urajya hehe? Urebye ku mitima y'abafite amazu agiye gusenya nta n'umwe wavuga ngo aratekanye. Rimwe muzajya murabona abantu biyahuye
nibyo bitlajya bihaho kuko ikigaragara cyo nta muntu numwe twagaragarira akarengane dufite nta numwe nawe ntago wakuyakira inzari yawe nawe ntago wakuyakira nanone bakomeza bavuga ko izi nzu zitagakwiye gusenywa izi nzu zakagwiye kugumaho aho bakatubwira uburyo twakubakiriye umugezi nubwo bavuze ngo bazanye abantu wo kwigango ukuntu twavaho ariko izi nzu niziramuka zivuyeho n'uyu muhanda guzacikamo kabiri uzabireba ibyo gusenye baba bihagaritse ubundi bakaza tukaganira ku kibatlo gihari niba ari kibatlo cyo kugira cyo gutitira sebeya natwe tukaba twabigiramo uruhare tukayitira ariko atari ukuvuga ngo imitungo yacu yose igende yangirika gutya ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Nzabonimpa Deogratias umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Rubavu yagize ati ntabwo ari icyemezo cyoroshye ko kirazana nyine n'ibihombo nk'uko nyine biza bitera ibihombo twese itangazamakuru wowe Jacques Tuyishime natwe dushyire hamwe kugira ngo umuturage ufite uri muri high risk zone abanze yihanganire icyo cyemezo acyumve acyakire haguma amagara haguma ubuzima ibindi birashakwa nk'uko biza hanyuma rero nitumara kubyumva ko bishoboka ko igikwiye ari uko abantu bashobora gukira ubuzima bwabo mu kaga akomeza yizeza abaturage bafite intege nke kuzafashwa mu buryo butandukanye abaturage badafite amikoro batishoboye bafashwa gukodesha amezi atatu mu gihe bazaba batarabonerwa icumbi igihe kirekire kuko hari gahunda zo kuzubakira abatishoboye amakuru yize bagera kuri BTN TV nuko bamwe mu baturage bafite amazi atazasenywa bahise bazamura ibiciro bikikuba kabiri Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu amakuru twabateguye katwe komereze mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Gatsibo nyuma y'inkuru duherutse kubagezaho uyu mukecuru witwa Konsore uyituye mu murenge wa Rugarama mu kagari ka Remera watabarizwaga n'abaturage aho bavugaga ko batewe ubwoba n'inzabamo kukwenda kumugwaho kuri ubu buyobozi bw'umurenge wa Rugarama bwatangaje ko nubwo uyu mukecuru hatari ku rutonde rw'abazubakirwa ariko kandi ngo bazamufasha kumusanira hakoreshejwe umuganda w'abaturage Muyange Jean Baptiste arakomeza n'inkuru ku buryo buramboye umukecuru utuye mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Rugarama iyo agaruka ku mpungenge atewe n'iyinzaba mu munsi ku wundi anavuga ko yari yabaruwe mu bagomba kuzubakirwa ariko ngo akaba yarategereje agaheba nibomo ndagenda nkabamo nyine ndagenda nkaryama ahangaha nuko nibamo n'umwana n'umwana w'umugwayi wagwaye mu mutwe nyine nuko adahari iyo imvura iguye amazi igaza mu nzu nkabura naho ndyama kandi habana amahuhereza imvura ikagwa mu nzu baravuga ngo haribyo nagiye kunuza ku murenge dukunda avuga nti kuki ngewe batanyubakira kandi bazabahora banyandika buri munsi ngo ndubakirwa nuko ntibanyubakire nuko avuga ngo amabati ngo garahari ngo bazanyubakira gategereza nuko ne nuko nkaba ntibanyubakire ngo gahita nuko nabasaba kugira ngo banyubakire akazu ko kubamo niyo yaba amabati icumi bakamfasha kimwe n'abaturanyi be bamubona umunsi ku wundi nabo bavuga ko bahangayikishijwe n'ubuzima uyu mukecuru abayemo iyi nzu nyine mubona utubona nakigenda usibye nk'amihengekero ni nko kwifashisha nabo ubundi wabona ko abaraye hanze n'icyaza cyamwinjirana kikamugeraho ameze nk'uwibera hanze ndetse urabona wabasha kuyikoramo isuku ukabona aho wihengeka cyangwa urashyira uburiri ubu si inzoka ije ntiyakwinjiramo ikamujya Gisagara Edite ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rugarama avuga ko uyu mukecuru batamufite ku rutonde rw'abagomba kuzubakirwa ngo cyakoze ku bufatanye n'umuganda w'abaturage ngo bashobora kumufasha kumusanira iyi nzu by'ukuri umuntu nde mu rutoki rwanda rw'abatutsi rwa kimwaka ushize ntabwo yari ariyo no kuri ubu ntabwo uri kubona ko kandi dufite umuntu ntawe uriho ariko ubwo ntabwo umushinga kugira ngo mbone umusanira icyo twakora si ikindi ni uko tugomba gufasha rero abaturage mu kumukorera imiganda kugira ngo nawe abashe gutura heza nk'abandi banyarwanda ikibazo nk'icyo cyagaragaye ntacyo ni igikorwa nuko haba gufatanya rw'abaturage n'inzego ibice za leta ahantu h'umuturage n'aho gatura heza
gufashwa nta kindi tudakora imiganda niba ari inzu iva tuzamushakira isakaro nawe agatura heza niba ari ugukenera gutera igishahuro n'igipande ni ya miganda n'ubundi ariko nawe akaba hatekanye. Iyi nzu uyu mukecuru abamo ndetse n'imyaka y'izabukuru agezemo uhanyuze wese ndetse n'abamubona umunsi ku wundi bagaragaza ko batewe impungenge n'ubuzima bwe, dore ko umunsi ku wundi bigaragara ko iyi nzu ishobora kuba yamugwira ikamuvutsa ubuzima mu gihe nta gikozwe. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo. Amakuru twateguye kati yakomeze mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Muhanga. Umuturage witwa Hakimanizanye Evariste y'imyaka 37 y'amavuko yishwe n'ibuye, iri buye rikaba ryamanuwe n'abakozi ba kampani basaruraga amashyamba. Hakimanizanye yaratuye mu mudugudu wa Kabuga ni mu kagari ka Gasharo, umurenge wa Ronjo mu karere ka Muhanga. Ubuyobozi bw'umurenge bukavuga ko uyu mugabo yitabye Imana yagiye kwahira icyarire cy'inyana ze mu ishyamba kampani yitwa Sawumiri yasaruragamo. Batema igiti gihirika ibuye rinini rimwikubitaho aranegekara bikomeye. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge Nsengimana Oswald yabwiye Umuseke dukesha inkuru ko iyo mpanuka ikimara kuba abaturage n'abakozi b'iyo kampani batabaye nyakwigendera basanga ibuye ryamukubise mu mugongo maze akubita umutwe ku rindi buye ryari munsi ye. Bahise bamuterura bashaka kumujyana kwa muganga ahita acikana bakiri aho yakoreye impanuka. Gitifu Nsengimana avuga ko ikigaragara ari uko abo bakozi b'iyi kampani batigeze bamenya ko Hakimanizanye arimo kwahira munsi y'aho bari bari basazura iryo shyamba. Nsengimana avuga ko babimenyesheje inzego z'ubugenzacyaha kugira ngo zikore iperereza zifata umukozi umwe wa kampani undi bari kumwe ahita acika. Gitifu Nsengimana yihanganisha umuryango wa nyakwigendera avuga ko bakomeza kuba hafi, naho umurambo wa Hakimanizanye Evariste wajyanywe mu bitaro byashyira gukorerwa isuzuma mu gihe umwe muri abo bakozi ba kampani yashyikirijwe ubugenza cya sitasiyo ya Kiyumba. Nsengimana avuga ko uyu nyakwigendera yari yubatse hakaba asize umugore n'abana atabashije kumenya. Nkuko bisanzwe mu makuru tuba dufite umutumirwa kuri uyu munsi tujye kwakira mugenzi wacu Latifa akatubwira bimwe na bimwe mu bitandukanye sosiyete kuri ubu ibigenda ihura nabyo. Latifa wiriwe neza? Neza Fabiola. Umeze gute? Neza fresh. Ndabona batangiye weekend. Yatangiye ejo hashize. Yego, hanyuma muri iyi minsi twagiye twumva abantu bakoresha nabi imbuga nkoranyambaga, hari abagiye bafungwa, hari abazikoresha bashyiraho ubwambure bwabo, ibintu nk'ibyo bigiye bitandukanye. Ese ubundi ni ryari gukoresha imbuga nkoranyambaga bibi cyaha? Urakoze cyane Fabiola. Ikibazo cy'imbuga nkoranyambaga kimaze iminsi gishishikaje abantu cyangwa se kibaraje ishinga, cyane cyane abakora mu nzego z'umutekano, kuko nabiya bidafite umutekano hariya nabwo ntago uba umeze neza. Igihe rero ikoreshwa nabi ry'imbuga nkoranyambaga rigera rihinduka icyaha, ni igihe umuntu uri gukoresha imbuga nkoranyambaga atangiye gukora cyangwa se gushyiraho ibifatwa nk'icyaha mu mategeko, cyangwa se ibifatwa nk'ibyahabwa igihano mu mategeko. Ni ukuvuga ngo hari ibintu abantu bashyira ku mbuga nkoranyambaga, ubusanzwe izo twita social media ntabwo ari mbi. Kwamamaza, kwiga, kumenyekanisha ibikorwa, gushyiraho ibindi bintu byose ku mbuga nkoranyambaga icyo bazikoreye ntabwo aba ari ikibazo. Ariko hari ibintu abantu bakora ugasanga bo batangiye no kurengera cyangwa se batangiye kwinjira mu bigize ibyaha. Buriya mu mbuga nkoranyambaga habamo uburyo bubiri bw'ibyaha. Hari ibyaha bikorerwa ku mbuga nkoranyambaga by'ubujura, ibyo bita cyber crime, biriya byo wiba ukoresheje ikoranabuhanga, kwinjira muri telefone yawe ukavanamo amabanga, kwiba amafaranga y'umuntu, kwinjira muri konti y'umuntu, muri mashini y'umuntu, izo ni cyber crime cyangwa se ni ibyaha bikorerwa ku mbuga nkoranyambaga ariko bakoresheje ikoranabuhanga. Ibi rero tugiye kureba ni ibyaha cyangwa se ni ibintu bikorwa ku mbuga nkoranyambaga ariko noneho bigize ibyaha kandi byangiza sosiyete. Ibyo ni byo nshaka. Urugero, hari ibintu bashyira ibyo bita content, ibintu umuntu ashyira ku mbuga nkoranyambaga, amafoto, video n'ibindi bigiye bitandukanye. Bimwe muri ibyo ngibyo harimo ibigize ibyaha. Kuvuga ngo wowe niba ukoze ikiganiro cyawe, iki turi kuganira ahangaha, umutumirwa ukagishyira hariya, nta kosa wakoze. Ariko hari ibintu ukora bijyanye n'umuco ndetse n'amahame icyo gihugu kigenderaho, ugasanga ibyo bintu bibaye icyaha. Urugero, hari abantu bashyiraho amafoto bambaye ubusa.
hari abantu bashyiraho ibiganiro birimo imvugo nyendagazi, hari abantu bashyiraho amashusho y'urukozasoni, hari abantu bashyiraho filime z'ubusambanyi yewe zikanakinishwa n'abana batujuje imyaka y'ubukure. Ibi byose bikorwa hatitawe ko hari sosiyete irimo irabareba. Ahangaha hari mu nama, inama yabaye mu kwezi gushize ubwo guverinoma yari iri mu rugendo rwo kuvugurura itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange, ahazashyirwaho ibyaha bishya bitari bisanzwe muri iki gitabo kirimo ibyaha ndetse n'ibihano, ariko noneho bakagendera ku bijyanye no kwiyandarika. Iyo hajemo kwiyandarika rero ni bimwe muri bya bindi bishyirwa ku mbuga nkoranyambaga, nubwo ari izawe ariko ni nkoranyambaga. Ufite abafollowers miliyoni, ufite abafollowers 500,000, ufite abafollowers 3 barabireba, yamaze kuba rusange. Ngira ngo iyi tweet murayibona mwese murayibuka. Ni tweet Libu yashyize hanze ubwo hatabaga muri yombi abantu n'ubundi bari bageze gute, bari barahawe warning cyangwa se bari barabwiye barahawe gasopo yuko ibyo bashyira ku mbuga nkoranyambaga zabo harimo n'izo za Smart TV and Smart Nation TV cyangwa se Smart Guys TV, izi ngizi umuvugizi wa Libu yo yaranabisobanuye aravuga ati ibyo bashyiragaho bisa n'ibibangamira cyangwa se birabangamira sosiyete nyarwanda. Umwana uri munsi y'imyaka 15 ukinishwa filime wenda z'urukozasoni, uwo nguwo uba wamuhaye ibyo gukora ibyo ngibyo aba afitemo inyungu, we arimo kunguka. Ariko uwo mwana afite umuryango, uwo mwana afite abavandimwe, uwo mwana turimo turamufata nk'aho atari we. Nawe ufashe umwana ukajya kuri Smart Guys TV ukareba bimwe, ntabwo ari byose, bimwe mu byatumye wenda ibasha kuba yahagarikwa cyangwa se nyirayo yahagarikwa, uzasanga ni ya magambo y'urukozasoni, ni babana bambaye ubusa, ni bya bindi n'ubundi bavuga ngo ibi ni bimwe mu bigize icyaha bishobora no gutuma wowe ubwawe wagera gute watangira kwibona utangiye guhangana cyangwa se kugirwa n'amategeko. Hari n'indi skandali nanone yabaye mu kwa kabiri y'umusore nanone nawe wagize gutya atabwa muri yombi na Libu kuko kuba yashishikarizaga abantu gusambanya abana bato, we tweet yayikuyeho asaba n'imbabazi, ariko ababibonye bari bamaze kubibona hari ababibitse, wenda hari n'ikibazo cy'uko hari ababa bamaze kubishyira mu bikorwa. Ni ukuvuga ngo rero iki ni cyo gihe umuntu avuga ati ibi byaha cyangwa se ibi bintu bakora bashyira ku mbuga nkoranyambaga zabo usanga bibangamira sosiyete. Umuvugizi nanone yaravuze ati nawe hari igihe ushobora kuba ubona ibintu biri ku mbuga nkoranyambaga ukavuga uyu muntu ari mu isi ya wenyine, ese ibi ngibi akora nagabona ko hari abandi bantu babireba, atujye kubona ukabona umuntu yifashe amafoto yambaye ukuntu kudasohotse cyangwa se yambaye n'ubusa agira n'ibyo yewe yikora, yarangiza akabireka sosiyete ikabireba, hakaba abashyiraho imyanya yabo y'ibanga bakihisha amaso, ariko iyindi myanya yabo y'ibanga haba kuri live cyangwa se akabipostinga n'ubundi bikagumaho. Abavuga ati ibyo bintu byose mukora biba biri muri sosiyete, biba bigaragara, biba bibangamira n'ubundi abaturage. Ari nayo mpamvu rero muri iki gitabo bazashyiramo ibindi bihano bishya bitari biri mu gihano cya mbere, abantu bazagera gute bazabasha kurikiranwa. Hari igihe umuntu akora ikintu atazi yuko ikintu yakoze ari amakosa, ariko hari n'ababikora babigambiriye bafite tageti cyangwa se bafite gahunda yo kuba n'ubundi bagera gute babishyira muri sosiyete kugira ngo abantu babone, tutibagiwe ko hari n'abandi bantu nabo aba ari ibyo baba bashaka kureba, twafata nk'aho ari abakiriya babo. Yego, urakoze cyane. Hanyuma se bigira izihe ngaruka kuri sosiyete wavuze ku bijyanye n'abana cyangwa se abandi bakuru baba babibonye, bo byaba hari ingaruka byabagiraho? Mbese ndashaka kumenya ingaruka kuri sosiyete muri rusange uku gukoresha imbuga nkoranyambaga nabi, ni izihe ngaruka? Bigira ingaruka nyinshi Fabiola. Nawe hari igihe ukoresha imbuga nkoranyambaga kenshi mu kazi kawe ka buri munsi no mu buzima bwawe buri prive busanzwe, ariko hari umuntu udashobora kuba wafollowinga bitewe n'ibintu apostinga, ukavuga ati uyu nguyu ntibishoboka. Ariko nanone nk'iyo urebye nka kuri YouTube, kuko ubu ngubu niho hasigaye hari ikibazo cyane, yego no ku zindi mbuga nkoranyambaga birahari, ariko hari igihe ureba ukavuga uti uyu mwana bari gukinisha izi filime, uyu muntu mukuru wanditse iyi script akayishyira ahangaha akayiha umwana akayikina, uyu mwana ni muto n'imineri amuhohoteye ubugira kabiri kubera yuko amukinishije ibintu biri mu byifuzo bye, wa mwana aramuha amafaranga bitewe n'ikibazo wenda cyangwa se n'uko ubona umwana abishaka, ariko umwana atakaba yakora ibyo ngibyo
bivuga ngo uwo mwana arimo aramwangisha societe kuko uwo mwana nimuhura mu nzira yambaye uniforme agiye gushya ngase ari mu buzima busanzwe ntuzibuka ko cyabindi yakoraga ari ugukina aho guza mufata kwa kundi ikindi habamo n'ikintu kimeze nka human trafficking tukiri kuri abo bana niba ufashe umwana muto imyaka 17-18 ukamukinisha izo filime urimo uramucuruza urimo uramugurisha bituma societe nayo hari ukundi kuntu imufata hari ikintu abantu bashyira imbere cyo gushaka amafaranga cyangwa se iyeza ntonyi ariko bagaca inzira ubona ko ari ya hafi cyane izi mbuga nkoranyambaga hari ubundi buryo umuntu yazivanamo amafaranga ariko adaciye mu kuba yakora ibi bintu byo kuba byabangamira nyine societe kubera ko twe tubireba bitugiraho ingaruka nimba ufite umwana wawe akajya yifata akareba izo videwo ziri aho ngaho z'urukoza soni akajya areba ibyo bitutsi akajya areba ayo magambo n'iki n'iki ejo bundi naramuka bishyize mu bikorwa nabwo uzamenya ahantu yabikuye kandi wowe wakoze uko ushoboye kugira ngo wa mwana ubashe kuba wagera gute wamurinda n'abantu bakuru hari n'ibindi bintu abantu bakora njyewe nimba wenda afite umuntu dukundana akaba afite amashushanyo njyewe nambaye ubusa ubutaha akazantera ubwo bakavuga ngo njyewe nudama amafaranga yarangaya nzagera gute nzabishyira hanze arambangamiye yabikoze ntabizi yabikoze ntabishaka arangije agiye kubishyira hanze kubwo kurinda rero umutekano wanjye wenda n'uwo ndi we nshobora gutanga amafaranga ntari nabigambiriye kubera iki arambangamiye aranabinsabye kandi kugira ngo nanjye bitajya hanze ndakurya nsaba cyose usanga rero ku rundi ruhande ibi ngibi abantu bakora bibangamira sosiyete nyarwanda tujyanye n'umuco yego igihugu kirakura n'umuco ugakura ariko hari igihe ubona ko umuntu n'ubundi yagize gute yarengereye yego ingaruka twazumvise ndetse ni na nyinshi ariko se kandi ku bijyanye n'amategeko amategeko yavuga iki ahubwo ibihano birakaze cyane ni ukuvuga ngo nk'uko n'ubundi muri iriya nama bari bateranye hari ibyo n'ubundi bari bashyizemo bafata nk'aho n'ubundi bizagenderwaho nk'amategeko ariko hakaba hari n'andi n'ubundi yaratuwe agenderwaho itegeko rero rishya risobanura ko umuntu mu ruhame wambara ubusa buri ugaragaza imyanga ndangagitsina ku bushake cyangwa se ukora imibonano mpuzabitsina aba akoze icyaha iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka itatu ndetse n'ihazabu itari munsi y'ibihumbi 300 ariko itarenze ibihumbi 500 cyangwa se kimwe muri ibyo bihano nanone ingingo ya 38 y'itegeko ryo muri 2018 ryerekeye gukumira no guhana ibyaha bikoreshejwe ikoranabuhanga mu gika cyacyo cya kabiri iteganya ko iyo ubwo butumwa bw'urukozasoni bureba umwana uwahamwe n'icyaha ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka itatu ariko kitarenze imyaka itanu ndetse n'ihazabu ya miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda ariko itarenze miliyoni eshatu urakoze cyane ndakeka ba bantu bose bakoraga ibintu nk'ibyo ngibyo ku mbuga nkoranyambaga batazi ko ari bibi nyaboneka ushobora gufungwa urumva yuko icyo gihe iyo myaka itatu ntago ari gitoya itatu cyangwa itanu miliyoni imwe yuko wapostinze ifoto yawe wambaye ubusa mu ruhame bashobora kuba byakugiraho ingaruka reka mushimire urakoze cyane Fabiola yego reka tugaruke mu kanya n'andi makuru avugwa hanze y'u Rwanda ikaze makuru avugwa hanze y'u Rwanda ibihugu byo mu burengerazuba bwa Afurika byibumbiye mu muryango w'ubukungu ECOWAS byemeje itegurwa ry'umutwe w'ingabo zishobora kwitabazwa muri Niger mu buryo bwihutirwa mu gusubizaho ubutegetsi bushingiye kuri demokarasi Perezida wa Cote d'Ivoire Alassane Ouattara yabivuze kuri uyu wa 10 kanama nyuma y'inama yiga kwihirikwa ry'ubutegetsi ryabaye muri icyo gihugu Muri iyo nama yabaye ku munsi w'ejo kuwa kane yabereye Abuja muri Nigeria abakuru b'ibihugu bigize ECOWAS bavuze ko bemeranyijwe gushyiraho umutwe w'ingabo wo kuba wagaba igitero igihe icyo ari cyo cyose nubwo bimeze bityo ariko perezida wa Nigeria Bola Tinubu we yavuze ko ikoreshwa ry'ingufu rizaba ari amahitamo ya nyuma nk'uko inkuru dukesha BBC bigarukaho tariki ya 26 Nyakanga nibwo itsinda rya gisirikare ryafashe ubutegetsi muri Nigeri kugeza uwo muryango w'abibumbye n'ibindi bihugu bivuga ko bihangayikishwe n'umutekano wa perezida wahiritswe Muhammad Bazoum umaze ibyumweru birenga bibiri afungishijwe ijisho nyuma y'inama y'ECOWAS perezida wa Cote d'Ivoire Alassane Ouattara yavuze ko igihugu cye kizatanga abasirikare bari hagati ya 850,000 and 1,000,000 kandi ko hari abandi bazava muri Nigeria na Benin bazoherezwa Ikigamijwe muri rusange ni ugusubizaho ubutegetsi bushingiye ku itegeko nshinga muri Nigeri ariko nta makuru arambuye ajyanye n'uburyo uyu mutwe w'ingabo uzakora
Nao guverinoma ya Malaysia yatangaje ko umuntu uzajya ufatwa yambaye isaha zikorwa n'uruganda Swatch yo mu Busuwisi zifite amabara y'umukororombya azajya ahabwa igihano cy'imyaka itatu muri gereza. Iki cyemezo cyafashwe kubera ko amabara agize aya masasa n'ikirango cy'abari mu muryango w'abana bahuje ibitsina n'abafite ibindi byiyumvo ku mibonano mpuzabitsina bitandukanye no kubana ku mugabo n'umugore LGBTQ kandi muri iki gihugu bikaba bitemewe. Malaysia yatangaje ko umuntu uzafatwa yinjiza mu gihugu acuruza cyangwa yambaye amasasa ashyikirizwa urukiko kuko adahuje n'imyemerere yabo. Ubusanzwe iki gihugu gituwe n'abasengera mu idini ya Islam benshi ntabwo bemera ababarizwa mu muryango wa LGBTQ ari nayo mpamvu n'ibijyana nayo batabyemera. Aha ni naho dusoreshe amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimira Jeff Niyonzima uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbarekere gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye, bibutsa ko gahunda y'amakuru ari ku isaha saa 12 n'amakuru ku buryo burambuye ni ku isaha saa 3 z'umugoroba. Nimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, ndabakunda.